Burakera. Ayowe, ndebe ko natinze no mu buriri. Yewe, ndukwana n'izuba rirashe. Kanjye gukiro, ndebe ko uyu munsi disi ndi bujye, ariko uyu munsi narariye, uyu munsi naryamiriye kweri kweri. Agasuka kanjye kari hehera? Reba we, ega nzarugendana, nzarugendana. Uyu munsi baranyirukana rwose kweri kweri. Ngende. Ariyo twaje sikare inyuma mu ruhavura. Ye, ruhava ahangaha, dore ko mana kabetse n'akagiriye n'isuku. Kanjye mu murima njye guhinga, ndebe ko nagaburira abana uyu munsi rwose. Ayo, ndiye kuwiteka rwose kandi. Bimeze bite se mwana? Bite mwana? Niko. Aha. Ndabona usigaye uri kuri smart. Ah, nsigaye ndi ku cyangugu ntari bikabye. Singi igura ngahera. Niko. Wanyakije ariko nanjye sha. Nakwakiriye. Nakwata ntari bi nawe kabisa. Katurebe. Ndabona ifitemo n'amafoto meza cyane. Ariko rero mani, twari twajya kuri izi zo kukwatsa. Hari agatekerezo mfite. Ameze gato. Hariya hari mugenzi wacu witwa Nzarutegeka. Kandi urabizi. Umwe ukodesha iwanjye. Umwe ukodesha iwawe. Uriya Oya, oya, oya. Oya, Oya, umva. nyine nkubwire, banza Ibyo utege ntabwo amatwi nabyumva rwose. Njye ibyo ntabwo nabyumva. Banza utege amatwi wumve. Uriya muntu akwiye gufashwa rwose. Gute? Akeneye ubufasha, reba nawe. Ntacyo kurya agira. Urebe n'akazi. Ibyo ariko ntabwo bindeba. Oya, ngaho reba akazi abamo. Nturi kukabona? Irebere. Inzu yanjye niyubakiye, urumva? Reba hano hamezeho ibyatsi. Ahubwo reka nze nkubwire. Ahubwo njyewe napanze n'icyemezo cyo kuyimukuramo. Mubabarire basi umuhe n'icyo kurya ajya haba. Umva, ibyo ntabwo bibaho. Aha ngaha ndashyiraho ingufuri yanjye. Urumva? Wamugiriye impuhwe koko, ko nawe ari ejo bundi ugasanga ibi ngibi babiteje icyamunara babiguriye. Nakoze iki? Wakoze iki? Akira fone yawe ahubwo. Sawa sawa. Reka nze nkubwire. Akira ahubwo ndaje nzamushake. Sawa mwana. Sawa. Yaho kamera ngiye. Igihe nahingiye ntabwo nabaga ndakotsingosha. Igihe nahingiye norema rwose. Ntabwo rwose inkora muri uhanga rwose. Nzarutegereza. Uraho neza? Ndaho. Ndiho. Ndaho ibiki? Ndimo mpinga. Umva. Ngo ndebe Umva nkubwire, cyo buretse. Cyo buretse. Cyo buretse. Fata agasuka kawe. Gahunda zanjye nawe bimeze gute? Gahunda nyine urusanzwe aho mu murima. Ndimo Oya, mpinga. ibyo mu murima nakubwiye ngo byihorere. Sibyo? Reka nze nkubwire. Ariko ubundi twicare hano Oya, tuganire. kamanze Oya. haracyari kare, ndamanza mpinge ndangize ikino cyate cy'abandi Oya. nkabona amafaranga. Reka manze nkubwire. Umwana kuzikanyije we ndaza kuyikwishyura muri Nyine iyi minsi. banza wumve icyifuzo cyanjye. Ndabyumva. Iriya nzu yanjye uzanyishyura ryari? Ni ukubona ko ni mu mpinga ahangaha nagize kino cyate bazampa amafaranga nzayaguha. Amezi abaye angahe? Eh? Amezi abaye angahe? Gabaye 12, ariko nzakishyura umwaka wose. 12 uzanyishyura. Ariko nakubwiye ngo cyo uretse guhinga. Kuko nubwo uri guhinga, ibi ngibi ushobora kutazabirira mu nzu yanjye. Mana we, najya hehe? Kiba kibazo mpinge we mushakira amafaranga Jya. mwishyure. Ntarutegereze. Njye reka nze nkubwire. Mbabarira ushaka ahandi hantu ujya gukorera ibiraka. Oya. Kuba hehe? Ko wagize impuhwe ko kweli. Umva, n'abana banjye ntabwo nabagirira impuhwe bangenje nk'uko wangenje. Urumva? Ahubwo reka nze nkubwire. Ariko kidobya waba wanyihanganye userutse muri uwo museso uraza ngo unsanze mu mara ngo ninkwice, waba wihanganye ko minsi iraza kuza baranyishyura nkayaguha inzobe nkayikwishyura rwose. Akorahiye, ntabwo nabyemera. Ahubwo reka nkubwire icyemezo nafashe. Icyemezo se Puriya kiye none? Puriyave narayiguhaye. Puriya yo ndabizi rwose. Sinayiguhaye inshuro ebyiri. Eh. None rero ariko rero nakubwiye ngo nushaka kuba uretse guhinga. Ahubwo reka nze nkubwire Ariko ikintu. wasanze Inzu hakiri kare yanjye, nakugira imana. inzu yanjye wanze kunyishyura. Iriya nzu yawe. Ngiye kujya gushyiraho ingufu. Mana we, none. Ahubwo oya, oya, njye reka njye gushyiraho ingufu. Na no. Kugira ngo wemere yuko byose bishoboka. Uriya mugabo kanze nkwereke, kanze nshyireho ingufuri n'ibi byenda bye, kanze mbimushyire tu ibi ngibi, amushyire n'ibi bikweto byiwe. Akira, akira ibyenda byawe, sinzongeye kukubona mu nzu yanjye. Ndabogwanje. Ntitutaha. We urahakinze koko. Hey. Ayihu. Akira, akira. Akira nsezera. Urabeho bayi. Wakwibuke ngo twabaye abavandimwe kuko ariko yibagiwe. Niko yewe kidobya we, mwana we kidobya, ibintu nkorekwe nese uri kubona ndajya kurara yego kidobya we. Yewe, iyi mvura nayo ituma murambagara buri munsi, wagira ngo niko kazi. Ariko ubundi umugabo wanjye ubu ngubu ari hehera? Ko mbona noneho uyu munsi yatinze gutaha, wasanga hari uwo yahuye nawe akamuha rimwe rwose. Bimeze sawa mugabo mwiza. Urabona izi mboga zacu zari zinaraye ariko. Imboga zacu zararaye rwose mugabo mwiza, dore murambagara, iyi mvura nayo ihora impakaraka kabona. Nta muntu wese ushahuwe ko mbona ibyatsi se? Reba ibi byatsi nawe. Hmm? Buri munsi, buri cyumweru mpora mu mboga, mbagara, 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 nimba ari byo nzahoramo. Ariko buriya uriya mugabo, buriya inyazi yacu uzamugirire impuhwe tumusubizemo. Uravuga ndarutegereje. Arutegereje? Oya rwose, ngewe uko mbibona ndamurambiwe, ndamurambiwe. Amezi 12 yose. Nawe reba ubufaranga yaje akankinga mu maso. Oya, uduceri 500. 500 mu mezi 12. Ngo nongere ngo muhinde ipuriya. Oya, ntabwo bishoboka rwose mugabo nkunda rwose, kora iyo bwabaga umusohoremo tubone abandi baduha amafaranga. Iriya nzu yacu rwose iri kuduhombera. Hakorewe hano hantu haranaraye cyane. Hararaye byo. Gusa nzi kumva icyaba cyiza twaba tubiretse tukareba ibindi tuba turi gukora. Naho uriya mugabo ibye rwose, kubera ko twirirwa unabimbwira rwose, tugerageze tumusore mu nzu, tumusore mu nzu. Ariko buriya njyewe namwirukanye, mwirukanye. Kora mugabo mwiza rwose, nicyo nari narategereje. Kugeza noneho urwanjye rurarangiye kweri, amazi barakinze. Ariko ikibazo namuhaye ibiceri 3 kwera arabyanga. Ese koko kidobya we, ibintu nkoreye mana, kidobya nawe kidobya mana uzamuhembe kidobya rwose. Sha, abantu bagiye kweri. Kose noneho ku ndumva bikabye, narutegereza yigize ashwiye, ariko bikabye naragowe koko. Uraho, uraho neza, hako hari manza arinda noneho wagwaye mu. Mwiriwe neza. Mperutse mbona wagira ngo wenda gusara, none nsanzwe uri kwishima mu nzu. Ahora n'iki wa mugabo? Cyangwa agenda no gutangira gutunguka inyuma ibisozi byawe. Wahora n'iki ko nanze nawe nishingikiriza se bayinyirukanye, ubu ndahangaha nyine none. Nawe se wirataga uwahimbaga ujya kunyiba, wasanga waribaga na shobuja n'ubundi ayo mafaranga n'umwishyura. Ariko nari ndimo nkora, nari nzamwishyura. Ahubwo tugarutse kwica nk'icyo se ko ngo noneho ndi nyagupfa hafi. N'ubundi ari nyagupfa, ubundi se hari umuntu upfa kabiri se ubundi? Okay, nawe mbega nawe. N'ubundi wapfuye uhagaze, ariko ubundi se uracyamariye? Ntiwabuze ati ibintu ujye kurara iwanjye nta kibazo, utangiye kuza nshinyagurira. Iwanjye. Genda, genda, abantu b'iki genda bamenye, genda. Reka nkubaze. Genda. Ziriya dodoma z'iwanjye wazijyana. Mbabarira genda, mbabarira genda. Ndabona Cyuma nawe ari kutamba. Niko Cyuma we. Nakudukiranure n'uyu mugabo. Usinzi ibyo yegera. Muraho. Muraho neza. Amakuru ki hano? Amakuru ni meza. Uraho nzarutegereza we. Ubu ngewe urarusanga ngewe nzawutegereza ndaho ngewe. Nsanze ndanga ntene mfite inzu hariya nataga nkajyamo nkaryama. Ariko se nzarutegereza. Kurara hano hanze sinjye gushaka. Uragira ngo uko mbigenze. Hari abyaho kujya kurara. Uragira ngo mbigenze gute? Ihangane, ihangane. Ubu nanjye ukumbona gutya. Ariko nawe abantu iki gihe bamaje ihangane se hano yajyamye hano. Buri gihe baragira. Oya nawe wikata. Ubu wakuryamisha kure. Aha hasi kuri ubu butaka, kuri iki cyondo kimeze gutya, weho waharyama? Ako uzajya uhora uzana iby'uburokore ugira impuhwe, ubundi izo mpuhwe zawe zizakugeza. Ugere muwe niwe uzazigirirwa, nushaka ujye uzigira. Nimuratwe sha, nimuratwe sha. Ubundi se abantu bose nagiriye neza maje kubirambirwa. Nimuratwe sha, nimuratwe sha. Ineza ubundi uyisanga imbere, weho ukora neza wigendere. Ineza uyisanga imbere? Ubu ngubu nkomeje nkatambika imbere hano nabona ineza. Wayibona rwose. Izindi zo muri mondo. Nzarutegereza se ko n'ubundi agiye gupfa? Urarutegereza, ihangane rwose, uri kumva mu rugo rwose. Mba ngiye cyuma utarambwira ngo njye kurara uyu munsi, nkaba ngiye gushaka mu bigundano njya kwikina ngo nsinzire, ntabi ninshaka kumva ngo umbwire Ariko ariko uracyaganye ushaka aho kurara. Mugende. Ubundi wajyamye aho ngaho, ubu uzajya uririrwa uraganyaganya. Oya. Nzarutegere, nzarutegere, ihangane rwose, ihangane. Umunsi n'umwe, umunsi n'umwe. Ngo njyewe nihangane kanambara inkweto zanjye sha, rekera aho niryama, dore ndi kubona ko Rwose. umunsi. Ihangane, ihangane. Inzu nanjye ubu mbamo sinavuga ngo ndayiguhaye rwose, urabizi mbanamo n'abana banjye, amatungo turarana nayo rwose, uri Nta kumva? kibazo, ngiye nushaka ugenda unshyire mu matungo niryambe, nta kibazo. Nubone nta kuntu ntawaye itungo, ngiye kurara mu kirabi hariya. Ihangane rwose, nzarutegere, ntabwo byakunda, ntabwo byakunda ngo byakunda. Nihangane. Ugende undarire mu matungo, ejo bundi abe yarwaye, ubwo se uri kumva yaba ari Ubu ikibazo? se umfashije icyo uri kumbwira ngo nihangane? Okay, mbwira ahangaha, mbwira ahangaha njye kwishakira iyo nibera. Nzarutegere. Oya. Reka mbe ngiye, ariko Genda. nta kundi. Genda n'ubundi waruntwariye iminota, kanjye ndi kubona n'ubundi bweje, kanjye kwereba disi iyo nihengeka muri rino joro.